Nababwira Uwiteka Imana. Imana itananirwa, Imana idatsindwa, Imana itabesha, iyo niyo mana yacu. Izindi mana zose n'ibinyo. Izindi mana zose n'ibinyo. Hari igihe wibona uruwo gupfa, Imana ikabona ukwiriye kubaho. Ndamukiriza uwo mwicaranye, umubwire ngo uza wirebe uko Imana ikureba. Tukaza wirebera muri situation. Tukaza wirebera mu mushahara. Tukaza wirebera mu buzima. Uza wirebera mu mugambi w'Imana. Ne gufata udututi tw'abanyamurengo uzuvuga barozi. Iyo uvuze barozi, udututi tw'abanyamurengo bo badufashe gutya. Bakunda umuntu uvuga barozi gusumba uvuga maraso ya Yesu. Kandi mureke mabwire, iyo weretse umugore wazanye ibiheko, ntabwo ari Imana ibibikweretse. Ni Satani ubukweretse. Satani azagira jaruzi iyo tugiye gusingira ubwiza bw'Imana. Akabona neza muyoboke ngiye gufata ubwiza bw'Imana. Azanere ku mugore wazanye umurizo w'ipusi, kare ku ubwiza bw'Imana ngakurikira umurizo w'ipusi. Imbaraga z'Imana zagiye he? Abantu basigaranye ibikabzo na protocol, ariko imbaraga z'Imana nta. Gati yabuze bavuye mu nzu y'Imana. Dufite abacuranzi beza bacuranga mu rusengero, ariko kubera ko imigati yabuze bagiye gucuranga muri za boite baja gucuranga mu tubari, imigati yarabuze. Nyeganyeza mwene wanyu umubwire ngo imigati nibura ntuzava i Betelehemu. Munyeganyeza umubwire ngo ndakwinginze papa, imigati nibura, imigati nibura. Imigati nibura, imigati nibura. Imigati nibura, imigati nibura. Tuzava i Betelehemu. Dufite abahanuzi. Imigati yarabuze. Bavuye i Betelehemu. Basigaye babesha abantu kugira ngo babone imigati. Bavuye mu bwiza bw'Imana. Bavuye mu buntu bw'Imana. Kubera imigati yabuze. Ndababwira ngo iyo mubona korari y'Imana, muvuge ngo y'Imana. Ikora igiterane hanyuma igashira umupagani ku muryango wo gusubizayo abantu badafite amatike. Nta kindi ni imigati yabuze, barimo baramanuka baja i Mowabu. Nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo Yeriya ntabwo yari imfura. Niwe mugabo wabaye muri bibiliya utari imfura, wariye agafu aziko ariko konyine bagacumbye kashize. Ntiyabwira umwana ngo ngwino dusange. Ariko Yeriya mana we, ni ukuri Yeriya ntiyari umunyamurenge. Nta mugabo w'umunyamurenge worya agatsima konyine ngo yime umwana w'uruhinja. Yeriya ntiyari umunyarwanda. Nta munyarwanda w'umugabo w'ifu woba uzi neza ko ifu bayicumza yashize ngo arye yime umwana. Bimenyekane uyu mugoroba, bimenyekane uyu mugoroba, bimenyekane uyu mugoroba. Ufite ikibazo usenge y'iminsi myinshi. Ufite ikibazo usenge y'iminsi myinshi. Waragerageje biranga, waragerageje ntibisemera. Haleluya. Ariko uyu mugoroba vuga ngo bimenyekane uyu mugoroba. Haleluya. Haleluya. Bimenyekane uyu mugoroba. Yana murimo muranumva? Ndimo ndavuga ngo bisubiremo uvuga bimenyekane. Papa Apolinari, bimenyekane uyu mugoroba. Hari ingwara ufite yanze gukira. Uyu mugoroba bimenye ko ufite Imana. Haleluya. Ni ikihe kibazo ufite cyananiranye? Uyu mugoroba bimenyekane. Iri ni ijambo nkunda muri Bibiliya yose. Izindi mana zose n'ibinyoma. N'ibinyoma mutupu tizivuga. Tizikora nibinya. Nigeze kwigishira ijambo mu nkambi ya Nyabiheke hariya mu Mutara. Cyo gihe nimba hari ahantu waba amateraniro meza ni mu nkambi. Haba amateraniro meza. Icya mbere, abantu baho ntabwo baba bari bizi bajya bitabira. Kandi kuriya mavuta ajana n'ubwinshi. Uko ni ukuri.
none haba materane twateranaga gatatu kuva mu gitondo kugera saa sita tukaja muri pose gato tukongera guterana saa munani kugeza nka saa moya tukaja muri pose gato tukagaruka saa tatu tugaca mu gitondo cyo gihe n'iri jambo narimo nigisha twahereye ku wa mbere tugeze nko ku wa gatanu iryo kanisa ryitwa Beteri uyu munsi ryaje kwitwa Four Square icyo gihe ukuntu twajyamaga abashyitsi b'ikanisa twamaraga kwigisha tukaja mu byumba biri inyuma mu ikanisa bakegeranya indaraza bagashiraho akamatera tukaba turyamyeho ya minota ya pause no mugenzi wanje yari yasigaye mu ikanisa buriya njye nkunda kuruha cyane kubera ko inshuro nyinshi nkunda gukoresha imbaraga none ndavuga reka nje kuryama gato nze kugaruka naruhutseho gato buriya mureke mbabwire nimba habaho akazi kaza kavunda ni ukwigisha kwigisha biza bivuna ni nko gucuruza umunyu wikorera ku bitugu kandi wamaruka jenga ukawuzamukana nka kirungwa wawugeza mu kazi rimwe kiriya hirya mu mitamba ntugukwe wumva uwo mu ruhu ubufite ibi bintu bijya bivuna abantu batabizi babona biryoshe ariko iyo dusabye ivugabutumwa bakaritwima burya nta kindi kintu waba baturuhuyeho ni imvune kera ngira umusore nakundaga kuja muri gym guterura ibyuma nari umusore mu myaka yashize ubu narashaje iyo neza nabwirije neza n'umuntu wagiye neza muri gym kazuterura nk'ibiro kijana umuruhuwa neza neza bari cyo kintu uzabuca mu gitondo mwene data yabivuze ukazunanirwa kwisheganya ibi bintu biravuna ariko we tekereza w'umuntu avuga ishati garo nyeganyaza mwene wanyu mubwire ngo uba wavuze buri icuya ndigipfa kuza ariko imana izaduhemba one day so icyo gihe noneho ndyamye kuri izo ndara zaba ari akamatera gato cyane numva umuntu arakomanze oke ndagenda mukinguriye nsanga ni umugore yari umugore muto cyane none ubyaye nka kabiri cyangwa rimwe arangize arambwira ngo ijambo wigishije ryankoze ku mutima ngo izindi mana zose ni ibinyoma bimaze kunkora ku mutima byanemeje ku Imana ngira ari ibinyoma ati nari nkuzaniye ibintu nahawe na mama ngiye gukora ubukwe arambwira ngo mwana wanje ibi ni byo bizakubakira ampa igifunyika mureke mbabwire ijambo ry'Imana rigira imbaraga byo kwemeza no guhindura ntimubona ibi ngibi abayumbe bazabirirwa bagwana n'abantu ngo nimuzane ibi ni ibimenyetso by'uko nta mbaraga z'Imana bafite abayumbe muranyanga ariko ntabwo ndi kwiyamamaza ngo muzontore iyi mbaraga z'Imana ziriho ijambo ry'Imana riza rimena igituza rikinjira mu mutima umuntu wenyine akaja kubizana iyo yabisize Hallelujah. Mureke mbabwire. Muranyaze. Nitugera mu bwami bw'Imana. Nitugera iriya kwa Yesu tuzogerayo. Nta muntu n'umwe Imana izahemba. Ngo nuko yafashe ibiheko byinshi. Munielewe tena kwa makini jamani. Nta muntu n'uyu umwe Imana izahemba ngo nuko yafashe ibiheko byinshi ariko nitugera mu bwami bw'Imana Imana izahemba abahinduye imitima Amen mu bijabo twakaba tuja mu butayu gusenga tukiri abana bato iwacu muri Congo
ukumva umuntu umwe arasenze ngo Mana umpereze impano yo gufata ibiheko. Jewe sinigeze nyisaba, nasabye Imana gufata imitima. Nabwiye Imana, Mana ya Israheli, unijariye neema, univike nguvu, nzavuga ijambo rihindura umuntu. Kuko nasomye Bibiliya iravuga ngo uhindurire umwe gukiranuka ngo azarabagirana nk'inyenyeri. Haleluya, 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 asifiwe sana. Imana yadutumye imitima. Uwo munsi umugore arambwira tuzamwumva uburozi, ati wapi, zamwumva ariko simbuzi, ampa igifunyika kingana nk'uko, ndagenda muri toilette ndabitibura. Na pasiteri wabo nta nanje uwo mugore n'ubu twahura sinomumenya, nari umushitsi. Ndavuga ngo ijambo ry'Imana rigira imbaraga. Nimba mutazamuroga rero, muntunga ibiganza muvuge ngo izo mbaraga zikugumeho z'Imana. Ni ukuri kw'Imana, nkumbuye imbaraga z'Imana. Dawudi ngo yari umwana muto wacurangaga, imyuka mibi kava mu bantu, imbaraga z'Imana zarabuze, abantu basigaranye ibikabyo. Ibikabyo. Reka mvuge rino jambo rivuga ngo izindi mana zose ni ibinyoma. Izindi mana zose ni ibinyoma. Nimba ari izindi mana ugira uyu mugoroba, ubumenye ko ari ibinyoma. Turaganira Imana ya itari ibinyoma, yitwa ngo Uwiteka niwe Mana. Haleluya, asifuwe sana. Izindi mana zose ziba ni ibintu. Hano mu Rwanda byenda si cyane, nagiye kwigisha muri Tanzania ahantu bita Bukoba. Bukoba ni muri uku wa Kagera, hafi na za Uganda kuri Victory. Niho wigisha ukabona abantu baragukuru, ugasanga abantu baracaja mu bapfumu. Mureke mbabwire ikintu kiryoshe, ni ukubwiriza umuntu akagukurura akakwihanaho utanamukozeho. Ibi bintu biza biryo apana kugwana n'abantu. Izi mbaraga ngo zakozwe n'umugabo, zageze ku mugabo bita Paul, ageze Efeso mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, aba mu nzu bita ngo ni Turano, ariho abwiriza ubutumwa. Yari iteganye n'inzu ya Ruteme. Bibiliya iravuga ngo mu nyubako ya Ruteme habaga ikigirwamana bita Diane. Iki kigirwamana muri Empire Grec bavugaga ko ari nyina w'isi. Donc abantu bose ku isi barahururaga bakaja muri Efeso, bakavuga ngo mureke tuje kureba nyina w'isi, ikintu cyabza isi. Bose bakaza. Bibiliya iravuga ngo niho hakomotse umwuka wo kuza bagura amatike kugira ngo babashe kuvisita. Donc ntiwinjiraga kwa Arutemi muri Diane utishuye itike kugira ngo ubashe kureba nyina w'isi, ikintu cyatwite kikabyara isi. Uyu wari umudugudu w'i Efeso wari warubatswe n'abagore bari baravuye ahantu bita ngo ni Sitiya. Sitiya uyu munsi ni mu Burusiya, bari abadamu bari bafite kampani y'ubwubatsi bita ngo ni Amazon. Nibo bamanutse bubaka uwo muhana, barangize bubaka urusengero rwa Rutemi, barangize bashiramo iyo mana ngo ni Imana yabyaye isi, bayita ngo ni umugabekazi, nyina w'isi. Abantu rero barazaga bakavisita. Paul aravuga ngo nta kuntu uzafata isi ndafashe iyi Efeso, nimfata Efeso bizanorohera gufata isi. Muri Efeso, muri iyo nzu ya Rutemi habagamo ibintu nka bitanu. Ikindi kintu cya kabiri cyabagamo usibye iyo mana y'ikigirwamana, habaga ishuri ry'abapfumu. Donc woherezaga umwana we bakamwigisha kuragura, uko umuntu aragura, wewe waraza ukerekana ikiganza cyawe, abapfumu bakareba ino mirongo bakakubwira icyo uzabacu. Rero ababyeyi boherezaga abana babo kwiga uko baragura. Ikindi kintu cyabaga yarimize
wasangaga w'intwaro za Alexandre le Grand. Alexandre le Grand n'umuhungu wa Filipo w'ubwami bwa Macedonia. Yari umuhungu muto cyane ariko wafashe isi, yigeze kurwana ageze ku nyanja y'Abahinde aricararira aravuga ngo mana ko imbere habaye inyanja isi kwishize. Yari afite imyaka mike cyane, yari intwaro uwo muhungu. Igitangaza, yigeze kugwana n'ubwami bw'Abagiriki bwari bukomeye cyane, arabunesha inkota ye yagwanisha yabagaho ngaho muri urwo rusengero rwa Diana. Donc yari mise inkota z'abami ba kera bari bakomeye zabaga muri iyo nyubako, abantu rero bazaga kuzisura. Ikindi cyahaba habaga yari nka banka, abantu baguraga amashares hanyuma bakayagurisha. Ikindi cyahaba cya nyuma habaga isoko y'ibigirwamana. Hari ababaje ibigirwamana bakabaza ibigirwamana hanyuma bakabigurisha. Ikindi cyahaba cya nyuma hari hafashwe nka UN. Iyo wibaga umuntu akakwirukana ukirukanka ukamutanga kugera izi nkuru ni nkaho zitari kubafasha. Ni nkaho ngiye kubabwira inkuru ziremereye uyu mugoroba. Narababwiye problemi ngira sinzi ibigezweho. Ibigezweho simbizi. Nukuri ni ibigezweho simbizi kandi sinshobora kubafunyikira ngo mbabwire amakuru mutazotwara ahandi hantu, ngo mbabwire ukuntu umugore wanje ari mwiza. Ayo makuru ni meza ariko ntaho yatwara. Mu bahungu bagira abana beza mbamo ariko ayo makuru ntaca amazi. Hari amakuru meza ariko utotwara. Ariko aya makuru mbabwira bayishurira Minerval ukayiga. Haleluya, haleluya. Mana umuntu yarambwiye ngo kugira ngo nzoshobora amateraniro y'abamambure ngo nzige gusirimba mbanze niruke ngaruke iyi miruho. None nimba bashiramo senti kugira ngo mugaruke papa kanda twumve kugira ngo mbashobore gusa. Sentizaza nukuri sindayikora ariko uyu munsi ndayikoraho novuka izimera ukunza nyirangiza kuriya gusa ari ibintu narakora na stade sindinjira mukwiye sindinjira muri stade kono ni bari he match zoba nje ninjire mu ndebe ingene hameze imbere poro yitegereje aravuga ngo hariya ha nintahafata sinzi ko nzafatisa. Yaravuye Korinto mu rugendo rwe rwa gatatu ndatekereza kuko urugendo rwe rwa mbere yageze Imana yamuhamagaye umunsi yaragiye Damasiko kwica abantu bavuga Imana. Imana iramutungura ngo hari saa sita z'amanywa ahinduka pararize ahinduka n'amaso arapfa amara iminsi itatu atagenda atareba. Imana yohereza nabi wayo aramubwira ngo Paul ubuntu bw'Imana buri kuri wewe ushobora kuja kwigisha. Paul aravuga ati oya mumbatize ariko ndabanza subire muri Arabia Saudite. Aja muri Arabia Saudite amara amezi 36 abwira Imana ngo data ndagira ngo nje nawe tube umuntu umwe. Nimvuga a uzawumva a. Bibiliya iravuga ngo Barinaba yari yaramanutse muri Antiokia yumva amakuru y'intumwa Paul ko yakijijwe. Paul witaruso
aja kumureba muri Arabia amuzana muri Antiokia uyu munsi ni muri Siria basenga amezi 12 biyiriza bakarya bakiriza amezi 12 ashize ni huduma ya kabiri ya Paul umwuka w'Imana aramanuka aravuga ngo muntoranirize Paul na Barnaba ngo baje kuvuga ubutumwa uzakira gakiza bazamwita umukristo ni wizina abakristo ryazi Paul na Barnaba barahaguruka bava muri Antiokia baja hitwa Salamin bamanuka muri Ikupuro ni mu nyanja ya Mediterane ni wabo wa Barnaba bafata hitwa ngo ni Pafo niho Paul yakoze igitangaza cya mbere umupfumu witwa Bar Yesu yabagishije impaka bari kwigisha umugabo bita Serugia Serugia yari guverineri waho hano yagiraga umupfumu Paul amwigisha umupfumu aravuga ngo uyu mugabo nakizwa azongera mpereze kitu kidogo ashaka kugisha impaka Paul mu burakari bwinshi aravuga ngo umwuka w'Imana ukumanuke waka kanyo guhindura impumyi uwo mwanya Serugia cyangwa bita Bar Yesu uwo mwanya arahuma ngo guverineri abirebe agira ubwoba Paul aramubaza ngo guverineri ibintu ni bibiri urabatizwa cyangwa ntubatizwa nyeganyeza mwene wanyu uwo batizwa cyangwa ugahuma imbaraga z'Imana zagiye he abantu basigaranye ibikabzo na protocol ariko imbaraga z'Imana ntazo protocol nyinshi ibikabzo byinshi ariko imbaraga z'Imana imbaraga imbaraga z'Imana ndamukiriza uwo mwicaranye umubwire ngo uyu mugoroba nkwifurije imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana apandi ibi bintu byo gupi mureke mbabwire nimwebwe nabibwiye cyangwa niye sinkunda kwambara impeta tuzo duhura n'abahanuzi batagira imbaraga z'Imana ukumva umwe aratitiye ati Imana igiye kuguheza amafaranga uzakora ubukwe imbaraga z'Imana zarabuze imbaraga z'Imana zarabuze imbaraga z'Imana zanicara nkazikumbura imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana mureke mbabwire tuzakora ibintu bito ariko biri mu imbaraga z'Imana umugabo arabatizwa Bibiliya iravuga ngo bafata hitwa Pamfiliya y'Iperugamo Perugamo y'Ipamfiliya niho batandukaniye na Mariko inzara yarabaye Mariko arahunga urugendo rwabo bafata ahitwa ngo ni Rusitira bagere Rusitira Paul arimo yigisha ubutumwa abona ikimuga ngo kimureba ngo acitegereze abona iki kimuga gifite kwizera ngo aragihagurutse ise w'icyo kimuga yari umutambyi w'ibigirwamana yagiraga imana bita ngo ni Helume n'imana bita ngo ni Zeho aravuga ngo Paul bamwita Helume naho Barnaba bamwita Zeho ngo imana zamanutse aba bagabo bageraga ahantu bakavuga ngo muze murebe ba bagabo bubitse mwongere mu ntunga ibiganza muvuge ngo habwa ku mbaraga z'Imana uyu mugoroba reka nihute ndeke gutinda ageze Efeso aragenda kodesha inzu bita ngo ni Turano yari afite abanyeshuri barimo ba Gayo yarebanaga na Rutemi hagati yari yaciye ibarabara Paul mu gitondo kuwera saa mbiri kugeza saa sita yigishaga inyigisho bita ngo ni ukuroba gushimuta kwigisha abantu uko bashimuta abandi nagiye kwigisha muri Tanzania mu ikanisa rinini cyane haba ni mu gatondo kare kare ukumva pasiteri arambyukije mubiri amuka twende kazi naravuze mu hantu hose nagiye kwigisha muri Tanzania niho twakoze umurimo w'Imana akagukubita mu modoka akagutwara nkuko yo gutwara ikabuga akagutayo
gusiga rusha ngushimuta abapagani hano. Ukiri uri kwigisha nka samuna ukabona rashite ni modoka. Mubi umemaliza kazi ya Bwana. Yes. Pandani gari 20 kinjira mu modoka. Tukajama akambwira ngo aha ngaha mwikanisa tavuga butumwa. Aha ni ugukomezanya tugasubizanya mu ntege tugasirimba tugafashanya abafite imitwaro kwisengera hanyuma kumanwa tukaja guhiga abapagani. Hey mutubari nyeganyaza mwene wanyu mubwire nguzi y'abapagani baba hano ntabahari hano. Nukuri kw'Imana bwaca mu gitondo akagutwara bwaca mu gitondo akagutwara bwaca mu gitondo akagutwara wakazuma riyinga ukamubwira ati reka nta darufi iryo niryo vuga buto. Ageze Efeso mu nyubako zaturano Bibiliya iravuga ngo atangira gushimuta abajura bari baraje kwiba kugira ngo bazahungire mu nyubako ya Ruteme. Paul atangira kubabwiriza ubutumwa ba mukerarugendo baje gusura Imana y'ikigirwama. Paul akabafata akababwira agakiza ka Yesu. No, igitangaza cyaje kuba ba bantu ba mukerarugendo. Aleluya. Bwese Imana icyubahiro baje gusura Arutene. Paul arababwiriza barakizwa bahinduka abamisiyoneri. Mu gihe gito cyane abakerarugendo bari basigaye baza bakagarukira kwa Paul. Narasomye igitabo cye byakozwe n'intumwa ngo abapfumu basohora ibitabo byabo barabitwika by'ubukoneko ibigirwamana birajinga abacuzi b'ibigirwamana baravuga ngo yewe ngo nimureba ko umwuga wacu uri muja hasi n'igihe ke tuzavuga gospel ubutumwa imbaraga z'umwijima zikaja hasi ni mu gihe tuzuzura ubwiza bw'Imana tugakora twuzuye imbaraga zimwe. Haleluya. Nicha izimbaraga kosamu. Haleluya. Izindi mana zose nibinyo tizivuka tizikora nibinyo. Reka mvuge ijambo nasomye dusoza ugitondo kimwe Israheli yacitse mu bice bibiri igihe cy'umugabo bita Salomoni. Salomoni ni umuhungu wa Dawudi. Dawudi yari umuhungu wa Yesaya. Yesaya yari umuhungu wa Obedi. Obedi yari umuhungu wa Bowazi. Bowazi yari umuhungu w'umugabo bita Salomoni. Izina rya Salomoni igisekuruza. Salomoni yari umuhungu w'umugabo bita Nashoni. Igihe bari bavuye muri Egiputa baje batashe Bibiliya iravuga ngo Salomoni niwe warushoreye za CID zaraye ku ndaya bita Rahabu zagiye gutata umudugudu w'i Yeriko. Bibiliya iravuga ngo Rahabu amenya neza ko bazafata umugi abaza Salomoni ngo nimufate uyu mugi ntimuzatwica. Salomoni aramubwira ngo uzafata kenda gatukura ngo kamanike ku idirisha ry'iwanyu nituza tukabona akadirisha kari w'umwenda utukura. Yarimo amubwira Pasika ikimenyetso cy'amaraso y'umwana w'intama. Umuririmbyi yaravuze ngo umucamanza uwiteka ngo iyambonyeho amaraso ntancira urubanza iyo ambonyeho amaraso ngo aneto kiranutse. Aramubwira ngo wowe gusa uzafata abantu hanyuma ufate agatambaro gatukura ugashyira ku idirisha iyo nyubako nituyigeraho tuzamenya ko abarimwo bacunguwe. Bibiliya iravuze ngo intambara irangiye wa musirikare bita Salomoni yari umukapiteni ashaka ya ndaya yitwa Rahabu niyo babyaranye umwana w'umuhungu witwa Bowazi. Bowazi niwe washatse Rusi. Rusi yari umukazana wa Naomi na Elimeleki. Elimeleki, haleluya,
Hallelujah. Mureke mbabwire Bibiliya gatoya. Mureke mbabwire. Iyo ntavuze Bibiliya mba nahombye. Nukuri kw'Imana. Iyo ntavuze Bibiliya, kababwira andi makuru ya hano muri karitsiye. Nayo nagiye nzuminga kuri za status na za zoom niye na he. Mba mpombye ni asara. Muniache kidogo niongeye Biblia. Gusa izi nyigisho zanje nziza zijana namwe muri batoya ku myaka nta hantu hari abasaza ariko papa umbe hafi uru rubyiruko tuba turukubitiramo sendi turebe ko rwamo rucangamuka tuzi Imana icyubahiro haleluya Bibiliya iravuga ngo Elimeleki yaratuye I Betelehemu Ibetelehemu hariya asobanura ngo ni inzu y'imigati igitondo kimwe imigati irabura mu nzu y'imigati Elimeleki afata umugore we witwa Naomi bari bafite abahungu babiri uwo bita Kiliyoni n'uwo bita Mahaloni bava Ibetelehemu kubera ko imigati yabuze baja I Mowabu dufite abantu barimo kuva mu nzu y'Imana kubera ko imigati yabuze dufite abahungu baririmbaga neza indirimbo zima ariko imigati yabura bakaja muri Sakira Music kubera barabakorari beza ariko I Betelehem imigati yabuze bavuye mu nzu y'Imana dufite abacuranzi beza bacuranga mu rusengero ariko kubera ko imigati yabuze bagiye gucuranga muri za boite baja gucuranga mu tubari imigati yarabuze nyeganyeza mwene wanyu umubwire ngo imigati nibura ntuzava I Betelehem munyeganyeza umubwire ngo ndakwinginze papa imigati nibura imigati nibura imigati nibura imigati nibura imigati nibura imigati tuzava I Betelehemu dufite abahanuzi imigati yarabuze bavuye I Betelehemu basigaye babesha abantu kugira ngo babone imigati bavuye mu bwiza bw'Imana bavuye mu buntu bw'Imana kubera imigati yabuze imigati yarabuze I Betelehemu narabibabwiye ejo bundi hano ndabibabwira ngo iyo mubona korari y'Imana muvuge ngo y'Imana ikora igiterane hanyuma igashira umupagani ku muryango wo gusubizayo abantu badafite amatike nta kindi ni imigati yabuze barimo baramanuka baja I Mowabu umupagani umuhungu wamwoye kanyanga wuzuye imyuka ya satani bakamutereka ku muryango w'urusengero ngo we urebane n'abadafite amatike nta kindi ni imigati yabuze barimo barashaka imigati ntibarimo bashaka baja mu ijuru rwose Imana icyubahiro haleluya barimo barashaka imigati baratafuta mukate hawatafuti wenye wataingia ufalme abanaziri nimugera mu bwami bw'Imana ntabwo Imana izabahemba ngo mwatangiye umurimo nta kintu mufite none mufite amamiliyoni Imana ntiyabatumye amafaranga Imana yabatumye imitima y'abantu papa kandi twumve ko tubafite uwo muri kumwe umubwire ngo uko bizagenda kose tuzava I Betelehemu papa haleluya tuzava I Betelehemu kubera imigati yabuze I
Bethlehem. Elimeleka kora makosa. Abana biwi abana bi Bethlehem. Abashani Moab, Moab nihe. Moab hari migati, ariko hari haravumwe. Aya, sinzi kongera mu gitabo cha ba. Ariko mureke mbabwire Moab gatoya. Moab hakomoka ku mugabo bita Ruti. Ruti umugore wiwe amaze guhinduka inkingi y'umuntu. Isodoma ni Gomora hamaze gufa. Abakobwa biwe babiri yabatwaye mu kibaya babona ko bazapfa badashatswe. Umukobwa mukuru akora kanyanga vino ayihereza se isabyamana n'umukobwa we. Umukobwa watwari murumuna waramubaza ngo grand sœur kutwitewe umugabo wamukuye amubwira ukuntu yacanze tangawizi nawe acanga tangawizi ahereza se for me. Mu bagabo babaye muri bibiliya bagito ni Loti abyarira abakobwa biwe babiri. Umukobwa mukuru amwita izina umwana wavutse yavutse ari umuhungu amwita Moab. Umukobwa mutoya yabyaye umuhungu amwita Amoni. Abo bana babiri bamaze kuba basore baricara baravuga ngo nubwo twavutse mu nzira zidakwiriye ariko tugomba kwishyira hamwe tukubaka igihugu cyacu. Bakajiunga pamoja bakayitengeneza inchi yao igihugu cyabo bacitirira wa mwana mukuru bacita ngo ni igihugu cy'aba Moab. Capital city umurji vire capital bayitirira wa mwana muto bayita ngo ni Amane. Amane ni icyongereza, mu kinyarwanda ni Amoni. Umurwa mukuru wi Moab witwa Amoni. Ni igihugu gikomotse mu muvumo w'ubusambanyi kubera inzara ibaye Betlehem. Bibiliya iravuga ngo Elimeleki ajana abana biwe mu muvumo kubera imigati yabuze. Iyo abantu bavuye mu by'Imana bakaja mu za Satani biza bibahira ariko ni za muda kidogo bifite garanti zo kwa Satani ntibirama ngo bahagere Elimeleki arapfa. Kiriyoni ashaka umugore witwa Rusi. Mahaloni ashaka umugore witwa Orupa. Orupa na Rusi baravukana nyina numwe na seno. Bibiliya iravuga ngo bukeye Kiriyoni arapfa Mahaloni arapfa. Bibiliya iravuga ngo Rusi na Orupa na nyirabukwe na Omu basigara bose ari abapfakazi. Naho mahamagara abakazana babakoresha inama arababwira ngo mwabana nta wundi mugabo ufite ngo azashaka none buri muntu wese naje iwawe. Rusi aramubwira na Orupa ngo yari afite ubwenge kuruta Rusi burya aravuga ngo ibyo mabuko avuze bifite logiki. None se nyine uzodushaka azavayo twese turi abapfakazi ngo yegera nyirabukwe aramusoma ararira aragenda ngo Rusi na warahaguruka. Rusi na Orupa bari bavukana nyina n'umwe na se n'umwe bashatse abahungu babiri bavukana Kiriyoni na Mahaloni. Waso ahobera nyina ngo nyirabukwe kumurekura birananirana aramubwira ngo mabukwe we no kureka nkaja reka nkubwire imana yawe niye zaba imana yawe. Aba Moab bagiraga ikigirwa mana citwa ngo ni Kemoshi aramubwira ngo uhereye none Kemoshi ndayiretse ngiye kuwiteka. Uvuga ngo nindamuka ntandukanye nawe ngo imana ya Israheli izaba impore bikabije. Bibiliya iravuga ngo arahaguruka ajana na nyirabukwe agereyo ashapa na Bowazi. Bowazi na Rusi babyarana umwana w'umuhungu witwa Obedi. Obedi abyara umuhungu amwita Yesaya. Yesaya ku mugore wa kabiri yatuye mu rugo rw'abandi rw'umugabo bita ngo ni Nahashi umugore bita ngo ni Mitezeveti amubyarira umwana w'umuhungu witwa Dawudi. Mureke mbabwire Orupa nawe iyo yagiye aja i Gati mu rubyaro rwa Orupa mu buzukuru be nimo hakomotse Goliyati w'i Gati. Mu buzukuru za Barusi niho hakomotse Dawudi. Igitondo kimwe aba bana barahura
mureke mbabwire bibiliya mwa bantu b'Imana abakunzi ba bibiliya Yesu ashize turi kumwe bahuye mu kibaya cy'intambara Goliyati yaramubwiye ngo Peti ndakwica kugaburire ibisiga byo mu kirere yego rata abantu birabura bagira amafikiriyo kontanzo yabitekereje se Goliyati yabwiye Dawudi ngo ndakwica kugaburira ibisiga byo mu kirere Imana yabasekuruza wa Goliyati yitwaga Kemoshi Imana yabase yitwaga Dagoni yego rata aramubwira ngo ndakugaburira ibisiga byo mu kirere kukiranga ntego roko Imana z'abanyamahanga habaga ibizu inyoni ariko kukiranga ntego c'Imana yacu habaga intare niyo mpamvu Goliyati yabwiye Dawudi aramubwira ngo ndakugaburira ibisiga byo mu kirere yavugaga imyuka mibi Dawudi nawe aramubwira ngo naje ngo unteranye uducumu n'uducumu ngo ariko njewe ndakwica ngo nkugaburire inyamaswa z'inkazi yarimo avuga intare barimo baramya barimo bahimbaza oh haleluya babanje bahimbaza babanje bavuga ibigwi umwe ahimbaza imana ye ndababwira uwiteka imana imana itananirwa imana idatsindwa imana itabesha iyo niyo mana yacu izindi mana zose ni ibinyo izindi mana zose ni ibinyo tumupe mungu utukufu haleluya izindi mana zose ni ibinyo izindi mana zose ni ibinyo hari abantu bumvishije uwiteka bavuye ngo amen Dawudi amaze kwica Goliyati yaje kuba umwami wa Israheli Bibiliya iravuga ngo yaje kubyarana n'umugore wa Uriya umugore bita Bersheba babyara n'umwana wiwe wa kabiri amwita Salomo Salomo rero yagiye ku musozi bita Gibeyoni arazamuka ku musozi mwirango abwira Imana ngo mana uru rugo navutsemo ntibanyemera none wa mana we unibariki na hekima nikaweza kuwatawa w'Imana imuhereza ubwenge ngo imuhane ubutunzi Salomo namubabwiyeho wa munsi Bibiliya iravuga ngo Salomo apfuye asigira ingoma ye umuhungu we witwa Rehobowamu Rehobowamu akora amakosa Israheli itazigera yibagirwa n'umunsi n'umwe ahamagara basaza arababwira ngo data yari umwana none nije wamusimbuye kandi ndi umuhungu muto ngo kugira ngo ingoma yanje igire igitinyiro abantu bayubahe bizagenda gute umuntu umuvuga gute muri muri iriteranira numve cyane aya makuru ndi kuvuga wo yatwara ahantu ni amakuru y'impamo tumupe mu ngoto ko haleluya haleluya abavuga butumwa baraha Yesu ashi aya makuru ndi kubabwira nayo impamo uyavana mu Burayi ukaje kuyavuga muri Amerika uyavana muri Amerika ukayajana muri Afurika nayo ukuri arababwira ngo kugira ngo ingoma yanje izatinyike bizagenda gute baramubwira ngo isuko yatwaye nawe ari kuzotwara wa mwana yumva inama z'abasaza zitari kurya aja kubaza abashehe arababaza mu mwabasore mwabazehe ibyabo byarabacanze none mungire inama ni gute nuyobora ngo abantu banuba baramubwira ngo nimba so yakaza kubita abantu inkoni wewe uzuba kubita sikoropiyo bazakubaha bazagutinya ingoma yawe izagira igitinyo aravuga ngo nimwumve inama bariya basaza barimo banjyamisha araza atangira gutegekesha igitugu Israheli icikamwe ibice bibiri habaho Israheli y'amajaruguru habaho na Israheli y'amajepfo Israheli y'amajaruguru yari ifite umurwa mukuru bita ngo ni Samariya Israheli y'amajepfo yari ifite umurwa mukuru bita Yerusalemu Bibiliya iravuga ngo Yerusalemu habaga imiryango ibiri habaga umuryango wa Yuda
hakaba n'umuryango wa Benjamin. Indi miryango yose yiberaga muri Israheli y'amajyaruguru. Abamajyaruguru baje kuyoborwa n'umuhungu witwa Ahabu. Ahabu yakoze ubukwe n'umugore bita Yezebeli. Yezebeli yari umunyamahanga w'i Sidoni, i Salefati, hakurya mu bindi bihugu by'abanyamahanga. Umunsi Yezebeli yakoze ubukwe. Ndikuvuga nihuse, ni muri kumva cyangwa ngabanyuke gatoya? Keneye ngo mwumve kuruta gufashwa. Problema barokore bazabafashwa batumvise. Muri Kongo twakataturangira tukiba ibijumba by'abafurero, twamara tukabyotsa mu muriro mwinshi, ikijumba kigashirira ukagikura mu izi kukiruka, wagera hirya ukagicamo ukamusanga kuzimukira kureba gutya. Cyashiririye uruhu ariko umuriro ntiwageze imbere. N'abakristo b'ubu nyine baza batumasika bakarengeza amaboko ariko batayibumva. Nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo ubutumwa buri kugera mu mutima cyangwa buri ku ruhuso. Haleluya, amen. Tumupe Mungu utukufu. Igihugu gicika natinze. Abanaziri nzirubure nimwe bantu nabonye mukunda ijambo, ariko igisirimba tuzona sirimba nejo mukate. Mugomba kwitoza ijambo. Nimugera mu bazungu mwese, abagore banyu n'aba diaspora, muzasanga abagore banyiri hanze, muzoza musirimbira abazungu. Nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo igisirimba ntikiza kirenga Kanombe. Ayo niyo makuru nabashije kumenya. Kizagarukira hariya mu marembo ari ku ijambo ry'Imana. Haleluya! Mugihe turi no kuba tugisirima, ariko bikiza gikoririya hano. Biki igisirima ntikiza kinyura muri sikani, kiza cyama gisigarara ku bapolisi, ari ku ijambo ry'Imana. Nukuri, nukuri. Mura abayumbe kina Israheli chika mwibice bibiri. Bibiliya iravuga ngo umunsi Ahabu yakoze ubukwe, umugore we bita Yezebeli mu birongoranwa bamuhaye mu imana zibigirwa mana zibiri. Iwabo baramubwira ngo peti kugira ngo uzashobore kiriya gihugu, dore imana tuguhaye. Imana bita Bayari ni imana bita Ashe. Ngo kandi z'imana zibiri tuguhaye ngo zigira role zibiri, imwe ni ingabo indi ni ingore, ngo mu gihe cy'amafa izuba ryaratse ngo iyi mana izoza imanura imvura, ngo kandi mu gihe cy'abanzi ngo indi mana izoza imanura umuriro itwika abanzi babo. Umuntu bari barongoranije neza ni Yezebeli. Iyo bitaza kuba ari ariko uzimu waba ufite utumana tubiri wagira abanzi kamukagabira ngo batwike sha itangaza byo. Ikibazo ni uko byari ibinyoma. Yezebeli araza iz'Imana abo mu misiyoneri wa Satani, abwira Ahabu, amubwira ibyiza by'Imana. Igitondo kimwe aha iz'Imana araziyobaka muri Israheli barahanura, ariko mana we kunda Israheli. Ndimo ndasaba Imana izancira inzira njeyo, ndagikunda kiriya gihugu. Bakaza abahanura baja kwita banabi babo, banabi ba Israheli, banabi ba Israheli. Apana nk'aba biki banabi ba Israheli. Yakaza aja kwita akavuga ngo asema Bwana wa majeshi, wiravuze Uwiteka Nyiringabo. Aha barababwira ngo muzamuhanura, ariko nimuja kwita iriya nteruro muyikure, muvuge ngo iravuze Bayari, iravuze Ashe. Muhanure ibintu byose, ariko nimuja kwita muvuge ngo asema
baya uzaramuka anyuze kinyume y'iryo jambo nzamwica bibiliya iravuga ngo ibitabo barabidepoza abapasteri za senti niba bari basigira ico gihe barazibika ibitabo barabika abanaziri barapoteye zararume ministre z'ico gihe zirapoteye igihugu cyose gihinduka bayari nashe haleluya ndagira ngo mbabwire ngo izindi imana zose ni iki muracyanishimiye igihugu cyose aba bantu bari ku imana ni bantu ni abantu babonye imana live aba bantu baretse imana ni bantu ni abantu babonye imana ica inzira mu nyanja yewe ariko abisirayeli baza mureke mbabwire iyo ndimo soma kino gitabo nzasanga turi ibitangazo imbere y'imana ni ukuri dukunda imana kuruta abanyisirayeli wewe turabona inyanja icikamo wewe turabona imana ababo babonye inyanja icikamo barambuka banyuze mu nyanja aba babonye manu barya manu barya manu aba ngaba bagiye imyaka 40 mu butayu batagura inkweto zidasaza aba bantu babonye urutare rududubiza amazi aba bantu babonye amavuba bagendera imbere akabagwanirira aduye abatega imana ikohereza ururako rukabatsindishiriza ariko igitondo kimwe babwira iyo mana ngo titukuzi wa mana we titukuzi bayari na ashera nizo mana zacu murumva Bibiliya iravuga ngo hakurya ya Yorodani igiye Israheli yavaga mu butayu hasigaye imiryango itatu umuryango wa Rubeni umuryango wa Gadi n'umuryango n'igice cy'umuryango wa Manase muzu ya Manase mu misozi yo mu cyaro ahantu bita ngo ni Tishubi mu cyaro kigereyadi hakurya ya Yorodani mu gihugu cimo wabo muri village mu cyaro ngo hari umusore bita Yeri haleluya ukomoka mu nzu ya Manase umusore mugufi utarasomye utari umunyamugi w'umunyacyaro kandi w'umukene bibiliya iravuga ngo yagiraga ibyoya mu mutima muzima mvu bibirize bango yagira ibyo ya mu mutima tiyagiraga ishate yo kubihisha yari umukene mubi ngo yicaye wa yumva makuru ngo yo isamaria tamana bakigira ngo isamaria ngo Yehova Rafa El Shaddai Adonai Elohim ngo baramuretse yari yabiramutangaza ngo abantu bobaho nta mana bafite ngo none bafite iki ngo erega ngo umugore w'umwami yazanye ibigirwa mana bibiri bico bita bayari ngo nico bita ashera ngo kandi kimwe kimanura imvura ngo ikindi kikamanura umuriro yari yaravuga toya siriya sana vuapa aravuga ati ni mundangira ibwami yari yari umuhanuzi yari uzamenya neza amakuru ari kwibwira imana yibwiye imana yari imana naratangaye yabwiye imana ngo nishaka gusa byafa nta kindi cyafashe yari yagiraga zomeye yari ntiyabaga mu banaziri yari nta groupe nimwe ziyabagamo yari ntiyari umudiakoni yari ntiyari umuevangeliste nta certificat nimwe yagiye ngo usibye amakuru yumvise twese yasi icyubahiro haleluya haleluya nyeganyeza mwene wanjye mubwire ngo ugire ishaka ry'imana usibye ishaka nagize nta kigo cya teoloji nasomye bibiliya ija za arusha nageze mwanza za dodoma za mbeya ndimo shaka kumenya yesu mu mayibula arakomeye ya bibiliya sinigeze sanga ahantu yari yayasomye yeza namambwira umugore ngo ndagiye gukora rusake kama nzinkane bangute buri ntanga tube nkabiruka gutya gato gusa abahungu nka babiri bazi kwiruka babiri barabuze
aramanuka muri Yorodaniya muri Jordania si Jordania yambuka Yorodani azamuka Yeriko avuga ngo yemwe bagabo mundangire bwa jewe sinzi bwami mundangire mundangire bwa uya rafite inkoni yambaye umushumi w'ingamiya n'inkweto za rugabire z'ico gihe mu gituza nta kintu cari kihari yari umugabo w'uruhara nibyanwa birebire cyane agenda avuga ngo mundangire bwa mundangire bwa mundangire ndababaye mundangire ibwami mundangire ibwami mundangire ibwami mu ibwami ni kwa haboniye arazamuka Yerusalemu ararenga ararenga ngo agere Samariya bamutungira gatoki ngo hariya ni ibwami yari yaraza abwira umwami ngo mva mwami nibiki wakoze umwami aravuga ngo urinde sha we uri umuhanuzi abwira abantu ngo nimuzanire palmales igitabo cy'abahanuzi bareba yari ya mu bahanuzi baramubura bamureba muri ba bishop bico giye baramubura bamureba mu batambye baramubura bamureba mu bayumbe baramubura aha baraseka aravuga ngo peti waje kwiyahura abantu biyahura mu buryo bwinshi nta kindi cakuzanye waje kwiyahura abahanuzi batu barahunza abandi barapfuye abandi barayobotse none we uri umuhanuzi kwe ndu umuhanuzi iyo uza kuba umuhanuzi tuba tukuzi yari yaravuga ngo waje kwiyahura niba guhereza izo kurya by'ibwami urye imigati y'iminzara yakuzanye yarimo akabona mu ishusho yo gusonza akakabona mu ishusho y'ubutindi ariko kari kuzuye amavuta y'Imana haleluya haleluya baba mutakatifuwe baba amavuta y'Imana yaramuye baka amavuta y'Imana aya mavuta yarabuze yemewe ariko uko Imana ntiyomba kuri aya mavuta ya Yeriya yari yaraseka ariko ndamukunda data man ahindukira naha baramubwira ngo umva wa mugabo we ngo nisikiye tena kwa makini ngo nta mvura izagwa muri iki gihugu karagenda kagere nk'hariya ku muryango karahindukira karamubwira ngo wumve kandi ngo nta nikini ngo kuzogeza ubwo njewe nzongera yari yari umuhanuzi muvuge gusa ngo ni confidence bwese imana icyubahiro Confidence yarabuze horiko ya babas bego muhungu aramubwira ngo ntamvura izagwa panikime ngo kuzogeza ubwo nje mwumve nje nubwo muza n'abandi bahanuzi bose munhunge ku maboko muvuge ngo uhabwe imbaraga uyu mugoroba mana we nimba utari umurozi uvuga ngo uhabwe imbaraga uyu mugoroba kumbuye imbaraga z'Imana mwabantu ndazimisinzi aha baraseka uzi ikintu cyari gitumye aha baseka yari afite amakuru avuga ko afite Imana izamanura imvura nyama avuga ati yari nta makuru ufite dufite Imana hano izimanura imvura peti genda bayari izamanura imvura yari yagenda aseka ngo aragenda yicara ukageza ikikereti bibiliya iravuga ngo ikinyamujongo ibikona bikamugemurira ngo ahabwe mu gitondo abyuke ngo abyuka kare kare ngo yitegereze ibyatsi ngo asanga nta nikime cyatonze ibi binyagwa by'ibyatsi byo kuri uyu musozi bucaja ku wundi musozi asanga nta nikime cyatonze buca aravuga toya wo usanga ari aka karere gusa arimuka aja mu kandi karere
ngo bagiraga imbaraga zo guhagarika imvura abo bantu bega abakozi b'Imana ba kera bose Imana tubahira haleluya haleluya bagiraga imbaraga horikos mana we hari umuntu n'umutwe ku mbaraga z'Imana zambura amaboko avuge ngo mana uduheze ku mbaraga Ukundi kwazi kurashira imvura ntiyako umwaka urashira imvura ntiyako umwaka wa kabiri urashira imvura ntiyako umwaka wa gatatu urangiye ngo n'amezi atandatu mureke mbabwire Yeriya Ahabu yaracyayemera ko bayari yomanura imvura turwaza idimishize nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo izindi mana zose n'ibinyoma izindi mana zose haleluya reka soho Yeriya cyakinyamujongo kiragumuka Yeriya arahaguruka aje Sarefati iwabo wa Isabel abamureke turekere aha tuzagaruke reka dusoze iminota icumi muremeye abemeye bavuge ngo amen haleluya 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 Yeriya araguruka vikereti ngo agere Sidoni Isarefati y'i Sidoni asanga umugore w'umupfakazi wari ugiye gushaka imvu zibiri kugira ngo atunge abana umwana we w'ikinege we yari afite agafukangana no kurusha ibi yari yaramuhamagara ngo mada umugore arikanga ngo wonzanira ku mutsima wa mugore yamamubwira ngo mukozi w'ima uravangiwe iriya nzu nta mitsima irimo harimo amazi gusa yari yaramubwira ati pi ati asigaye urusha ibi aramubwira ngo gendo ncumbire wa mugore aramubwira toya nagafungiye gucumbira umwana wanje hanyuma akipfira mureke mbabwire ikintu namenye ndimo somiza inkuru namenye ko Imana izitureba bitandukanye nuko twireba uyu mudamu yarimo arebera ubuzima mwifu ariko Imana ikamurebera mu mugambi wayo yari mareba akavuga ngo yifunishira ndapfa Imana yikavuga ngo uyu mugore ni umupatro agomba gutunga yeri hari igihe wibona uruwo gupfa Imana ikabona ukwiriye kubaho ndamukiriza uwo mwicaranye umubwire ngo uza wireba uko Imana ikureba tukaza wirebera muri situation tukaza wirebera mu mushahara tukaza wirebera mu buzima uza wirebera mu mugambi w'Imana uyu mudamu yari marebera ubuzima mwifu ariko Imana ikamurebera mu mugambi wayo yamumenye kera ataraba urusoro mu nda ya mama we imubona nk'umugore ukwiriye kuzatunga ba Yeriya ariko uyu mugore we yarimo yirebera mwifu niyo mpamvu Yesu yabwiye Satani aramubwira ngo ntitubayeho kubw'imitsima ngo ahubwo dutunzwe n'amagambo y'Imana ntabwo tubaho kubera imitsima tubaho nk'uko Imana yemeye ko tubaho nta kindi kintu ntabwo ubayeho hano i Kigali kubera ugira akazi uhaba kubera Imana yavuze gusa ngo uzahaba ntarindi ijambo haleluya turacyari kumwe mwumve igitangaza umugore aramubwira ati ngwino nkagucumbire nyeganyeza mwene wanyu mubaze ngo ugafuwe ugahayiriya cyangwa ukamwima hajya witwa de baba komeza kwizera kwizera ako gafuwo gahereza Yeriya cyangwa ukamwima umugore yarantangaje muri bibiri abwira Yeriya ngo ngwino nkaguhe ngwino ukarye iyo aza kuba wewe wari kuvuga ati mbega umupasiteri wo mu escrow ibandi agatsima k'umwana ukarye kandi Yeriya nawe ntiyari imfura cyane Yeriya yinjiye mu nzu bamucumbira agatsima
Yeriya nasomye ibitabo birenga mirongo ndi gushaka inkuru. Yeriya ntiyigeze abwira umwana ngo basange. Nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo Yeriya ntabwo yari imfura. Niwe mugabo wabaye muri Bibiliya utari imfura, wariye agafu aziko ariko konyine bagacumze kashize, ntiyabwira umwana ngo ngwino dusange. Ariko Yeriya mana we, n'ukuri Yeriya ntiyari umunyamurenge. Nta mugabo w'umunyamurenge worya agatsima konyine ngo yime umwana w'uruhinja. Yeriya ntiyari umunyarwanda, nta munyarwanda w'umugabo w'ifu woba uzi neza ko ifu bayicumze yashize ngo arye yime umwana. Yeriya we ngo yamarya agatsima. Nasomye igitabo kimwe kiravuga ngo hata supu akakunywa ngo n'umwitara ugotomera. Umwana yikorera amaboko yinjira mu cumba abwira nyina ati ma wa mushitsi si umuntu uzi ko ni sosa yimwoye. Wa mugore arimo arira abwira Imana ngo ibyo umugabo yasiganye birarangiye. Yari yagera ku cumba caramubwira ngo sikiya madamu ngo Uwiteka nyiringa bavuganye na Wasimana Shubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Uwiteka Imana ya Israeli ivuganye na yasema nami ila Bwana wa majeshi amenineneya amenielezea birambwiye ngo ikibo cha tikizabura mifu ngo ni imperezo tizabura amavuta. Wa mugore yari yakungusa umufuko. Munyeganyeze mwene wanyu mubwire ngo umva Imana di ngo arirukanka agere mu gikoni asanga umufuko uruzuye. Abantu bose bategereza ko wa mugore azaza gusabiriza ko tuzi neza ko ifu yari yashize ko tazaza gusabiriza. Yari yasangiye na Yeriya umuntu ugira umutima wo kugaburira abandi bantu tazasonza. Umuntu ugira umutima wo kugaburira abandi bantu tazasonza. Tazasonza n'ukuri tazasonza. Duhaze Imana icyubahiro. Haleluya. Tazasonza reka so Yeriya ngo amezi atandatu ashize n'imyaka itatu aje kwiyereka ahantu yabanje ahura n'umukozi wa Ahabu witwa Obadiya. Abwira Obadiya ngo bitesha. Obadiya yari umuyumbu. Obadiya aramubwira ngo mva nguze ibihugu twagezemo tugushaka. Yeriya aramubwira ngo genda ubwire shobuja ko duhura uyu munsi. Ahabu aramubwira. Obadiya aramubwira ngo wa mugabo we ugiye kunteza Satani. Ahabu wowe ntumuzi, ngende mubwire ko nakubonye hanyuma nitugaruka tukubure. Ndabiza umwuka w'Imana uramu guteruraga twasigaye tumenya ko uri umuhanuzi. Twese Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Twarabimenye, twarabimenye nubwo utanditse muri Palmares ariko twamenye ko uri umuhanuzi w'Uwiteka. None ningenda kubwira databuja akakubura akagaruka tukakubura aranca umutwe kandi nayisha abahanuzi bagenzi bawe ijana mirongo itanu mirongo itanu zamiri migati y'ubwami nkabagaburira imyaka itatu n'amezi atandatu irashize ngaburira abahanuzi b'Imana none ugiye kunteza aha. Yeriya aramubwira ngo ndahiye Uwiteka Imana uyu munsi ndiyereka shobuja. Obadiya aragenda abwira Ahabu reka sohoke. Aramubwira ngo wa muhanuzi w'Uwiteka namubonye. Wa mubonye yamazana igitero cyose baje gufata akagabo kamwe mbega imbaraga z'Imana basanga gahagaze kari akagabo kadakangitse peti ni wewe nubona niko Ahabu yamubwiye wateje igihugu cya Israheli amapfa. Yeriya yamabanza araseka koma ngo ntabwo arije wateje igihugu cya Israheli amapfa ngo ni wewe ibaze kubwira umwami ngo ni wewe n'inzu ya nyoko. Ahabu umujinya uramwica aravuga ati uyu mujinga mwice mwice. Yibuka ko Yeriya ari we ufite pine y'imvura ni mwica agapfana n'imvura
Hallelujah! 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 Yavuze imana ngo imana uri mvura kandi ni mvura yari ikenewe ntiyari yakenewe umuriro bavandimwe mu nyumva babwira ibyanditswe gatoya nokuri ku imana wari wabona umunyamurenge wabyajije inka ikabyara amahasha muzi ingene azayishima iyo nabwiye abantu ibyanditswe byera zasa n'umuntu wabyajije amahasha nubwo mwebwe mworambigwa Je wendi kubyarisha amahasha. Wow. Iyo nababwiye ibyanditswe byera. Bwase male tubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Asifosa. Amen. Yamubwiye ngo Imana imanura umuriro. Muzi mpamvu yavuze umuriro. Yari akeneye ngo akoze isoni ibigirwa mana byombi. Ikimvura cyari cyananiwe hari yagisigaye icumuriro ikimvura cyari cyananiwe yemwe imyaka itatu n'amezi atandatu nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo ibigirwa mana byose ni ibinyoma ni ibinyoma mutupe mureke babasa ntimutangiye kumva impamvu y'ikarume icyo nicyo mbashaka Hallelujah. Apana gusoma umurongo umwe ukaturerega ukatubwira amakuru y'abarozi iyo ukeneye gufata udututi tw'abanyamurenge uzuvuga abarozi iyo uvuze abarozi udututi tw'abanyamurenge uba wadufashe gutya bakunda umuntu uvuga abarozi gusumba uvuga amaraso ya Yesu ndabazi ukumbabwiye ukuntu imana igiye gusiribanga abarozi muri karitsi mwese mwokanguka kandi mureke mbabwire iyo weretswe umugore wazanye ibiheko ntabwo ari imana ibibikweretse ni satani uba ukweretse satani azagira jaruzi iyo tugiye gusingira ubwiza bw'imana akabona neza muyoboke ngiye gufata ubwiza bw'imana azanere ku mugore wazanye umurizo w'ipusi karekura ubwiza bw'imana ngakurikira umurizo w'ipusi Come, Mamas in Basovano. Yes. Bonnie Evangelist Mutum, nobody cure papa. Nakuon Mokozi Wiman Satana Zagiri Shari. Jumu Nugia Quaki Rugis of Gima. No, no, what I was singing Rugis of Gima Rimukirari Nez. Avanuahi is a museum of Guyamukirari. Akamona Nezugia Kubanez and Nezamugis of Giman. Satani, I was the distraction. Azaya makwere kumugore wazanye takataka. No, no, ukare kurabwa bwiza bw'Imana ugakurikira masashe. Ngo twaratswe. Mukama mure ku rubwiza bw'Imana mukiruka inyuma y'umwijima. Neganyeza mwene wanyu ngo nta mwanya dufite wo kwiruka inyuma y'umwijima. Murakonje. Mukonje cyane. Hallelujah! Hallelujah! Ah! Amen. No, koni koi ba bimis. Eliya bwira ha. Aramubwira ngo tuje ku musozi Karume. Imana imanura umuriro. Yo ni swahili. Papa mutume kuki batamujanye ku wundi musozi tuzagaruka next muvuge ngo wo muwaka
Hallelujah. Hallelujah. Aramubwira ngo tujye ku musozi. Hanyuma tugerageze. Turebe Imana imanura umuriro. Iyi mvura yo already yari yaramaze gutsindwa. No no, niyi umuriro nayo nayitsindwe. Aramubwira ngo zana abahanuzi baba yari nabashe. Duhurire ku musozi Karumeli. Ngo kandi aribo batamba mbere. Imana imanura umuriro bahamagare wa muriro bazababesha abantu. Numanuka twamenya ko Imana yaba ariyo oji. Ngo kandi naje navuze ko ntari umuhanuzi. Naje ndahamagara Uwiteka. Nitamanura umuriro twamenya ko nayo ari fake. Uyu munsi abantu bave mu rugabangabo. Imana imenyekane. Nimba ari bayari sengwe. Nimba ari Uwiteka sengwe. Hallelujah! Hallelujah! Turi kumwe? Bose baraza baje ku musozi. Bagere ku musozi Karume. Abahanuzi baba yari barahamagara ngo burire. Umwe wazanye igitekerezo cyo kwirasaga mu bapfumu. Buriya abapfumu ntibakaza birasaga. Yeriya niwe wabwiye abapfumu ngo nimwirasage. Imana yanyu nibona amaraso. Irabagirira impuhwe Imana urumuri. Ngo barirasaga kugeza ubwo amaraso yatangiye gutemba nk'imivu. Abahanuzi 850 birasaza amaraso ari gutemba. Yeriya ngo araseka kari kicaye munsi y'igiti karaza. Karababwira ngo nimwamirize. Imana yanyu wosanga yabaye distre. Mube kabayihamagara mushire mu mwete. Baramiriza wapi. Ngo cari igihe ngo izuba ritangiye kurenga. Ngo igihe cyo gutamba ibitambo bya nimugoroba. Yeriya abantu bari barushe bahereye mu gitondo. Yeri yahamagara abantu bose arababwira ngo bagabo ba Israheli namwe bagore ba Israheli rubyiruko rwo muri iki gihugu ngo nimunegere kuri uyu musozi aravuga ngo yemwe nimumpeze amabuye gusa 12 bamuhereza amabuye 12 ngo arafukama kaza agenda akora kuri buye kuri buri buye akabwira Imana ngo Mana ngo uyu ni umuryango wa Rubeni uyu ni umuryango wa Lewi uyu ni umuryango wa Yuda uyu ni umuryango wa Isikari uyu ni umuryango wa Zaburoni uyu ni umuryango wa Naftali uyu ni umuryango wa Gati uyu ni umuryango wa Ashera uyu ni umuryango wa Yosefu uyu ni umuryango wa Benyamini ngo yose ko ari imiryango 12 abwira Imana ngo fukura ndimo ndasibura ibicaniro byago Mana iyi miryango yaragutaye ndimo ndagarura anointing gusigwa ndimo ndasibura amariba ndimo ndasibura ibicaniro byazimye Mana ibicaniro zarazimye ndimo ndongera kandi kubisibura icampu uyu mugoroba Imana igasibura ibicaniro ibicaniro byarazimye ibicaniro byo gusenga byarazimye ibicaniro byo kwishaka byarazimye uyu mugoroba icampa data akagera mu bana bawe akagera mu rugo rwawe agasibura agasibura ibicaniro zazazimye ndamukiriza uwo mwicaranye umubwire ngo data sibura ibicaniro asibura iki iminota ibiri sose warangize aravuga ngo yemwe ngo nimunyegereze ingungura 12 z'amazi bamuzanira ingungura 12 z'amazi ngo azimena hejuru ya yamabuye ngo kandi bari baciye impavu kugira ngo amazi adatemba ngo igicaniro imfi ziraremba mu mazi n'amabuye yari yarasenga mu bantu basenze amasengesho magufi muri bibiliya n'abagabo batanu zo babwira ariko ndababwira gusa Yeriya yari yasenze amasengesho magufi na Samson Samson umunsi yari mu nzu ya Dagoni yaravuze ngo Mana nguhorera amaso yanjye ngo ikicubahiro ntigitaye mu maboko ya Dagoni undi muntu wasenze isengesho rigufi ni Yesu umunsi azura Lazaro yaravuze ngo data nzikuza unyumva ngo ariko mbivugiye ku bwaba bazayifu bangose bamenye ko ari wowe wantu twese imana icyubahiro haleluya undi muntu wasenze isengesho rigufi ni Yeriya yasenze isengesho ry'umunota umwe mu gihe abandi bari birije umunsi wose yaravuze ngo Mana uyu munsi uyu munsi
bimenyekane byose imana icyubahiro bimenyekane usenga uyu munsi nawe ufite amajwi y'abadayimoni avuga ngo imana usenga siyo ariko uyu munsi wa none papa kwizera bimenyekane imana wakoreye papa pastor jacques bimenyekane ku imana wakoreye papa apolinaire ndamukiriza abantu babiri ubabwire ngo bimenyekane uyu mugoroba yes uretse imana yonyine bimenyekane mucungaje haleluya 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 bimenyekane uyu mugoroba bimenyekane uyu mugoroba bimenyekane uyu mugoroba ufite ikibazo usengeye iminsi myinshi ufite ikibazo usengeye iminsi myinshi waragerageje biranga waragerageje kubisemera haleluya ariko uyu mugoroba vuga ngo bimenyekane uyu mugoroba haleluya haleluya bimenyekane uyu mugoroba yana murimo muranumva ndimo ndavuga ngo bisubiremo uve bimenyekane papa apolinaire bimenyekane uyu mugoroba hari indwara ufite yanze gukira uyu mugoroba bimenye ko ufite imana haleluya ni ikihe kibazo ufite cyananiranye uyu mugoroba bimenyekane abumva ko bigiye kumenyekana barambura amaboko aheke haleluya haleluya bimenyekane hari abantu bagiye bakubwira ngo imana usengera ihe washatse imana urayibura hari igihe abapagani bakubwiye ngo agire imana uyu mugoroba vuga ngo uyu mugoroba bimenyekane uyu mugoroba uyu mugoroba mana muri iriya dosiye yawe muri iriya kesi muri biriya byifuzo muri ziriya ntambara urimwo muri ariya maribu muri ziriya ngorane mwese imana icyubahiro nta muntu unezerewe atere haleluya numve haleluya nta muntu wongerera haleluya numve ariko bimenyekane uyu mugoroba itamurure si yo sikunda bimenyekane uyu mugoroba aho n'ibirimo bimenyekane confusion zishire twitiranya biveho haleluya twitiranya biveho twitiranya biveho imana yawe igaragara uyu mugoroba bayibonesha amaso bayibonesha amaso imana haleluya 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 bayibonesha amaso haleluya ariko yababase bimenyekane uyu mugoroba izindi mana zose n'ikinyoma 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 izindi mana zose n'ikinyoma cyose n'ikinyoma cyose izindi mana zose n'ikinyoma cyuzuye tizigenda tizitekereza ikinyoma cyuzuye izindi mana zose n'ikinyoma cyuzuye izindi mana zose n'ikinyoma cyuzuye izindi mana zose n'ikinyoma cyuzuye tizivuga tizikora ikinyoma cyuzuye izindi mana zose n'ikinyoma cyuzuye tizigenda tizitekereza n'ikinyoma cyuzuye izindi mana zose n'ikinyoma cyuzuye haleluya izindi mana zose ni ibinyoma yes ni ibinyoma
zindi mana zose Baba mutakatifu Baba mutakatifu Baba mutakatifu Baba mutakatifu Baba mutakatifu Baba mutakatifu Wasimani shubahiro Hallelujah Hallelujah Yeriya bose bari bamuzengurutse bose bari mam donc yari finale yaho umugabo agiye guseka bamukiriza abantu babiri ubabwire ngo nukuri ntuzoseba nuguma mu mama nukuri bivugiye ku gatuti nuguma mu mama tabwo zafu nukuri nukuri hallelujah Zivita mazoni zivona,
Stefanita della Forte Bimenyekane uyu mugoro kiriya kibazo ufite kimenye ko ufite imana yari iyo ni ijambo yavuze rimwe avuga irindi jambo ryaka yavuze amagambo atatu naratangaye ariko amagambo asizwe ye ijambo ryaka yavuze ngo mana ngo bimenyekane ko nawe ndi umukozi wa ijya rwose imana icyubahiro bimenyekane hariho abantu bataramenya ko turi abakozi b'imana hariho abantu bataremera ko turi abakozi b'imana hariho abantu bataremera kwize kuri umukozi w'imana hariho abantu baduhaye igihe bataremera bakeya bagira ngo ni uburara bimenyekane ko naje ndi umukozi wawe hari abazi ko iyi minisiteri yanyu ari uburara bimenyekane ko muri abakozi b'imana amaboko yacu
Niyo